Miss Rwanda 2020 yambaye numero 31. Reka twubike amacupa twegure inyandiko. Ntabwo ko natangiye kubitekereza muri 2015 aho natangiye no kujya mu yandi marushanwa ya Miss High School, ariko basi ningeze ngira amahirwe yo gutsinda. Mu ijoro rya tariki ya 22 rishyira 23 z'ukwa kabiri 2020 u Rwanda rwabonye Nyampinga wa 10 mu mateka yarwo. Yari umukobwa w'urubavu ruto muremure ushinguye w'inzobikeba, umukobwa w'ubwiza buhebuje w'imisatsi miremire y'umukara, umukobwa w'inseko ikeye yerekejwe n'ishinya y'umukara n'amenyo y'ukwererane afitemo akanya hagati. Uwo mukobwa amazina ye yari Nishimwe Naomi. Miss Rwanda 2020 Nishimwe Naomi, contestant number 31, please step forward. Miss Rwanda 2020. Ngo ni ibintu byamutunguye cyane, iyi ntsinzi ngo ntiyari ayizeye na gato, ndetse ngo yanamaze iminsi atariyumvisha ko ari Nyampinga w'u Rwanda. Ntabwo nabyumvaga, numvaga bagiye kuhita bavuga twibeshye twibeshye katuhe iyindi numero nyine, ariko byamfashe igihe kinini cyo kubyumva. Icyo atarazi ni uko kuva ubwo ubuzima bwe bwari bugiye guhinduka, imibereho ye ikihinduriza, agatangira kubaho mu buzima bwo guhora kuri paje z'imbere z'ibinyamakuru n'imbuga nkoranyambaga n'ibindi byamamare byose. Akimara gutorwa nta gahenge na gato yigeze agira, kuko nyuma y'umunsi umwe gusa abaye Miss Rwanda yahise atangira kwicara ku ntebe yaka umuriro yo kuvugwa no kujorwa mu ruhame. Byari nyuma gato y'uko amanota y'ibizamini bya leta asohotse, bikagaragara ko Miss Naomi yagize amanota nkene, kuko yari yagize 13 gusa kuri 73, amanota nawe ubwe yavuze ko atishimiye. Yabaye igitaramo ku mbuga nkoranyambaga gusa we ngo nta cyamutunguye kirimo, ngo yari yiteguye ko azavugwa byanze bikunze. Amanota yanjye amara kugera hanze muri njye nabyumva neza ko abantu baza kubivugaho, kubera ko nago iyo abantu babonye icyo kuvuga nyine bakivugaho, kandi nago bababwira ngo bareke kugira icyo bavugaho. So kuri njye nyine I was ready for that. Miss Naomi uretse iby'imideri asanzwe yarihebeye, hari n'ibindi byinshi ashoboye harimo n'ibi. My name is Naomi Nishimwe and I'm your guest anchor tonight. On the international scene, the warring parties of Ethiopian Tigray region has exchanged rocket fire, both sides accusing each other of putting civilians in danger. Naomi kandi ni umwe mu bakobwa b'inyarugenge batangiye umwaka wa 2024 neza bari mu mwenga w'urukundo, kuko watangiye umukunzi we w'umunya-Ethiopia witwa Michael amwambika impeta, ndetse ngo vuba aha baradutumira tuzimwe. Ariko se uretse ibyo mbwiye ni iki kindi muziho? Miss Nishimwe Naomi mu by'ukuri ni muntu ki? Hari byinshi byo kuvuga no kuganira kuri uyu mukobwa, hari nabyo byatumye nubika amacupa nkegura inyandiko nkagutegurira icyegeranyo cyihariye akantu ku kandi ku buzima bwe. Wageze kuri Rwanda Today, nitwa Oscar Dushime, guhaye ikaze. Ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu. Mu mwaka wa 2020 nibwo umukobwa muto wari ufite imyaka 21 y'amavuko witwa Nishimwe Naomi yegukanye ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda asimbuye witwa Mwiza Megan, nawe wahize abandi mu buranga, umuco n'ubwenge, akegukana ikamba rya Miss Rwanda 2019. Nishimwe Naomi yabaye Miss Rwanda wa 7 wambitswe ikamba mu marushanwa yateguwe na Rwanda Inspiration Backup, yayoborwaga na Prince Kid, ari ku itariki 23 Werurwe 2020, akaba yarabaye Miss wa 10 mu mateka y'iri rushanwa kuva ryatangira kubaho. Nishimwe Naomi yabonye izuba ku ya 5 Mutarama 1999, avukira mu karere ka Nyarugenge umurenge wa Gitega, avuka mu muryango w'abana 5 akaba ari uwa 3. Nyina yitwa Fanny Uwimbabazi naho se akitwa Kamal Charles. Amashuri y'incuke n'ayabanza yayigiye ku kigo cya Camp Kigali, ayisumbuyeyo yayize ku bigo bibiri. Umwaka wa mbere yawize kuri FAC na indi myaka ayiga kuri Glory Secondary School. Yasoje amashuri yisumbuye mu ishami ry'imibare, ubukungu n'ubumenyi bw'isi MEG. Kuri ubu ni umushabitsi wabigize umwuga, ari umwe mu bagize itsinda rya Mackenzie rigizwe n'abarimo abakobwa 3 bavukana n'uyu Naomi.
iritsinda rinafite kompanyi y'imideri. Ubwo yigaga mu mashuri yisumbuye nibwo bwa mbere yinjiye mu marushanwa y'ubwiza. Bwa mbere yitabiriye irushanwa rya Nyampinga w'amashuri yisumbuye Miss High School, anarigiramo umugisha yegukana amakamba abiri arimo irya Nyampinga uberwa n'amafoto Miss Photogenic na Nyampinga w'igikundiro Miss Popularity. Reka noneho twinjire muri Miss Rwanda 2020. Umushinga w'uyu mukobwa yinjiranye muri irushanwa ari nawo yanakozeho nubwo icyorezo cya COVID-19 cyagiye kimukoma mu nkokora, wari uwo guhangana n'ibibazo by'ihungabana by'ubwoko bwose. Nubwo agikura ariko bimwe mu bipimo byafashwe ubwo yajyaga muri Miss Rwanda byagaragazaga ko afite uburebure bwa metero 1 na santimetero 70 akagira ibiro 49. Hashize imyaka ine ibipimo bifashwe, birashoboka ko byose byiyongereye. Nyuma yo kwegukana ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda w'umwaka 2020, yahinga imodoka yo mu bwoko bwa Toyota Suzuki Swift 2019 igura miliyoni 18, anagenerwa 800,000 by'umushahara w'ukwezi mu gihe cy'umwaka yamaze yambaye ikamba. Niwe wagombaga guhagararira u Rwanda mu marushanwa y'ubwiza y'Inyampinga w'isi yagombaga kubera muri Thailand mu mwaka wa 2020, ariko yaje gusubikwa kubera icyorezo cya COVID-19. Nk'uko nabikubwiye, Naomi afite nyina witwa Fanny w'imbabazi. Ubwo yatorerwaga kuba Nyampinga w'u Rwanda, uyu mama we yishimiye cyane kuba uyu mukobwa we yegukanye ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda 2020 kuko ngo byahoze ari ibyifuzo bye. Naomi kandi yinjiye mu irushanwa ahagarariye umujyi wa Kigali. Akandi gashya Naomi yihariye, niwe Nyampinga wenyine wanzuye ko inyungu zizava mu mishinga ye ndetse n'ibikorwa bye bizagenzurwa nawe ubwe bwite, mu gihe ubundi byari bimenyerewe ko itsinda rishinzwe gutegura irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda ari ryo ryakomeza gukurikirana inyungu za Miss Waga yatowe. Naomi we siko byagenze, yabatangarije ko mu gihe agifite ikamba azigenzurira inyungu ze n'ibikorwa bye. Ubuzima busanzwe Miss Nishimye Naomi gakunda kurya ifiriti n'umuceri w'ipirawu. Ikindi wamenya ngo ni uko buriya akunda imbwa cyane, ndetse ngo iyo yasoje akazi ari kuruhuka akunda kumva imiziki. Reka noneho twinjire mu buzima bw'urukundo bw'uyu mukobwa. Miss Naomi usanzwe azwiho kudasangiza ubuzima bwe bwite ku mugaragaro, ariko bigaragara ko urukundo akunda Michael rwamaze kumurusha imbaraga, ntacyo afite cyo kubikoraho. Inkuru y'urukundo rwa Naomi na Tesfa yatangiye kumvikana mu bitangazamakuru bitandukanye kuva muri Mata 2022. Kuva icyo gihe yaba Nishimye Naomi na Michael Tesfa bahorana agatoki ku kandi mu ngendo zitandukanye ndetse no mu bikorwa bakora mu Rwanda no hanze yarwo. Ariko se uyu musore watwaye burundu umutima w'umukobwa wacu ni Muntu ki? Amazina yose ni Michael Tesfa. Kuri Instagram ho akoresha amazina ya Prophetic, akurikirwa n'abarenga 46,000. Afite impamyabumenyi y'ikirenga Masters yakuye muri kaminuza Edinburgh mu Bwongereza mu bijyanye n'ubuvuzi, ariko muri iki gihe asigaye aba mu Rwanda. Yaje muri iki gihugu kuva muri 2018 ndetse yanimenyereje muri kaminuza y'u Rwanda. Afite imishinga itandukanye ijyanye n'ubuzima irimo n'uwafatanya na Miss Akariza Amanda ujyanye no kwita ku buzima bwo mu mutwe hifashishijwe ikoranabuhanga. Uyu Michael umusore muremure ushinguye usutse dread ku mutwe igaragara kakuze rwose. Aba bombi avuga ko bakundana mu by'ukuri kuko bamaranye igihe. Kenshi bakunze kuba bari kumwe basohokanye mu mahoteli n'amaresitora akomeye hano mu mujyi wa Kigali, ndetse bajya banyuzamo bagatembera mu bihugu bitandukanye hirya no hino mu isi harimo n'iwabo muri Ethiopia. Kugira ngo umenye ko byageze kure, aba bombi bahishuye ko bamaze guhura nyine n'ababyeyi babo. Ni ukuvuga ari Naomi yamaze guhura n'ababyeyi b'uyu Michael, ndetse Michael nawe yamaze guhura n'ababyeyi b'uyu Naomi. Gusa ariko ntabutaha butagezwa intorezo. Aba nabo batezwe imitego myinshi, babwirwa ko batazarambana, ndetse byahwihwishijwe kenshi kuri iyi mihanda ko baba baratandukanye. Ariko ibyo byose barabinyomoje, urukundo ruratsinda. Kuko tuvugana Miss Nishimye Naomi yamaze kwambika impeta na Michael, bamaze igihe bakundana ndetse batangiye urugendo rwo kwitegura ubukwe bwabo. Mu ijoro ryo kuwa mbere Mutarama 2024 kuri Bonane, nibwo Michael Tesfa yafashe icyemezo cyo kwambika impeta Miss Nishimye Naomi ubitse ikamba rya Miss Rwanda 2020. Miss Nishimye Naomi ku mbuga nkoranyambaga ze
yasangije amashusho amukurikira yambikwa impeta n'uyu mukunzi we ndetse yandika amagambo agira ati sinye uzarota mbanye nawe ubuzima bwanjye bwose busigaye. Michael nawe mu mafoto yashyize ku mbuga nkoranyambaga ze yaherekeresheje amagambo agira ati ntegerezanyije amatsiko kuzamana n'ubuzima bwanjye bwose hamwe no kubaha Imana binyuze mu bumwe bwacu na Nishimwe Naomi. Tugiye gushyingirana. Birasa naho urukundo rwa Naomi na Michael rudateze kurangira. Birasa naho baremeye kubana karamata. Birasa naho nanjye nazarekera kubaha ibyegeranyo byiza, ariko kandi birasa naho nsoresha ikiganiro cy'uyu munsi. Wakoze gukurikira Rwanda Today. Nitwa Oscar. Dushime. Naho utaha, Imana ibarinde.